Yamwogeje mu Wallahi maso. Yamwogeje umubiri wose. Ufite umukozi mwiza, umwana mwiza kabisa. Yamwogeje umubiri wose. N'uwo mukobwa arambwira ngo yanyogeje umubiri wose, ngo ariko ngo ntiyigeze anjyujyuna nikavuno nkweto. Ndabona wakogeje yanga kukurambika ntini yego. Iyo nseko. Keza sweetheart, abantu mwese Keza chérie, kutashyizeho kamera? Wishu. Kutashyizeho kamera ze? Liza, uri Liza, come over here. Tugiye kwinjira mu cyiciro cya kabiri. DJ, murumva ko ibyo dushatse ukuntu tubizinzikanya. Byarangiye, nta ibiganiro byarangiye. Ijeri, uzicuza, uzicuza. Ndicuza iki si katema? Rero Uzicuza. No, iyaba rero ikintu kimwe mukwiye kumenya rero ni kimwe, mwene tuno dusore tw'udupure yashaka abakobwa baradukunda, nubwo mwamwirira bavuga ngo turabariza. None se umuntu akuriza utamukunze? Ariko ubwo ninde? Oya nyine, nanjye niyo mpamvu nibaza abo bakobwa bajya gukunda abantu nka bari, imitima yabo iba imeze ite? Marira. Nyine ni wa mwana uba yarasaze. Bagona bizuye. Buriya Hari umwana gatema. yigeze gukundana na DJ. DJ, uwo mwana iwabo w'uwo mwana bari abakire. Noneho umwana akajya amurega kuri nyina ngo DJ ngo yandijije, ngo uyu munsi ngo DJ ngo nasanze ari kumwe n'umwana. Ako kana iwabo bari abakire, DJ akajya agenda agapfukama ngo ni ukuri kw'Imana, ngo sinzongera kuriza umwana. Ejo umwana yaza yasanga DJ yaryamye cyangwa yakwanga kumwitaba, ngo DJ, ngo DJ, hari akantu banza karagufungishije. Ahubwo disi ubwo nari nzi ko yaje kugera aho ngaho akana kakihorera, akajya no kureba ikibazo cya mama. Ijeri, ko ashobora gufata abakobwa babiri akabashyira mu cyumba kimwe bose, nta n'umwe uzi ko Uriya uwo mwana mwarimu. Nyina aryoshye kumurusha uriya mwana, ahita amureka. Ubwo nakundanye na mama we amezi, nakundanye na mama we amezi 4. Nabikubwiye, simbifuza aha ngaha. Iyo nkuru Nakundanye na mama we amezi 4, none mama we ikibazo mama Ariko we umwana yarazaga yasanga DJ ari gusayika ibindi byana, ngo mama, ngo nasanze DJ. Ako kana kari agatesi kweli, ngo pardonne mama, ngo nenene udufaransa twinshi cyane, nikabona umuheto DJ. Uzi noneho mama we ni nyonyo na nyonyo, bana we. Shebu. Ariko ndabibutsa, mureke mbibutse ikintu, ndabibutsa ko DJ aryamanye na chérie w'ubu tuvugana. Niwe mugore nahaye for free, ndamwishuze man for free, ntacyo naramuhaye for free. Kandi ntabwo ujya uca inyuma umuchéri wawe. Wagira ngo ujya muca inyuma, ntabwo twe twagakundanye hashize igihe. Digeri, ndakwifuriza gukizwa umunsi umwe, ibyo bintu ukabivamo, nkakubona uhagaze uvuga uti Ariko Imana se hari ikintu ugiye kubabwira, ari umugabo uca inyuma umugore cyangwa ari umuhungu uca inyuma chérie we kubera ko yashengeye umwana, yajyanye amarangamutima, nanjye ubi.